Shika shwi gashashi. Inabuye inabuye yambaye ikirenge, nkwibutse nabiza wabuze inenge, urarya urimenge nkuruza ubwenge ubugenge ngaruka burarenze si ubumuri ubwo bupindi inganzo zikoranye uburyo gakondo sijya mihuri isaba imyito y'imirabire naziga imbwa y'inoza amagambo akomeye kurusha inosho ntunkangure ibikiroro caga witonze udatsindwa agakoko nugusha namwe witubwa imyitozo ubuzima turimo n'urugere impano ni nyinshi zikiri mu bwibo cunga umubano utazamena ikaho we kubi. Nagira neza mbikora neza nsaba nyagasana ndende guhwema mpiriza neza injyana igotesha ikinyuranye sinyazimeza kigirinere inoze muneza umutima mwiza no kugira neza imitsi wasagari Hashize kera. Iki nicyo gihe cyo kurema amateka impano zabona. Kibondo we. Umwari bwami dusohoke nambara ikanzu kimwe kw'ibigwi bishuko n'ibindi bifasha amasheni wareta iyanjye inkuramo agafoto mu buto bwanjye henga abanzi nabise amatasi nimwisomera kuko kanjye murakoze nimucome disi twikorere n'ibikindi turi tunasanye kweli utuze tubakoma inganzo bakura mbere mu giceri kuzuzuye umukoro kweli slang nazimbere cyane tugayabaye itwapu ngo ibindi nabishyize hasi ngo mbanze nkorere ibikamba. Krr, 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 pa. Krr, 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 Tena ye iki Kibondo we Kibondo Trap Gang. Kibondo Trap, yeah, gang. Yeah man, yeah man, yeah man. It's your boy Arafat Kaboy Chaka and the Simple Five. Narabikubwiye nzakomeza mbikubwire. Uyu munsi twagarutse kuri Kigali TV. Si turi kumwe na bande rero, reka banze batwibwire. Sikere mbaye n'igisiga nkubwira ati ke nagira neza mbikora neza nsaba nyagasana ndinde guhema mviriza neza injyana igotesha ikinyuranyo sinka zimwe zake yindi ni nera izanye umuneza amava muhira niho tubihera imitsi wajagari hashize ke iki nicyo gihe cyo kurema amateka impano zaho nitwe tuzibohora ingano nkori tuzibera amavu b'imitima shkishkishkishkita, yeah nigga. Ngo ari igisiga. Gisiga Trap Gang. Umva ko ni ingenzi wa. Reka twagiye kundi wa kabiri. Ni Holari Gang, bamwita Famous Gang uturuka Scary. Kenya ibihudu umubwira tumva trap umubwire ndi ku mugoso bwongeraho n'abatambare twitaramira urumwe ya dukunda izi njyana z'iwacu gabi iwacu nabo bakire nge bubakire n'agahezo genda guha ubukeke nka genge umuhanda ngitega n'umabwiriza no mu nzira ngenda mbiti. Kubi. Yes, ngo ni Famous Gang. Famous Gang. Reka tugende ku kindi gisa. Bakwita Nipsey. Bana ngiye banyita fora ndinde bana cyangwa nyita agashashi cyangwa wayibi kuva people mwese ngo waki waki ku bikorwa birenze iby'ubusazi ku mapaki apfundikije amashashi niyo nifunga kenshi ngana ibugoyi kuva kuri benshi nko ku gikazi n'amata kinduca n'imigani mujyana zipfuye ndi umukanishi wafashe ikayi itagira ubuvezi we intoki ndi nk'uruyuki banza umutima rujya umugina hasi wa mutima waruhatanaga ahubwo byarugusha ku buzima gihe turimo nibwo dukora bisaba kutigira abamenya mu byo dukora banga ikimera ucyujuje nk'ukuritsa amamera cyangwa igicuma cyuzuye inzoga wabikiye cya gihe cy'izuba kubi. Umva ko ni ingenzi. Abasaza ni neza. Trap ndumva mumeze neza. Ni hazima. Wabaye trap ni neza. Iki? Shortcut wajagari ndimo ngatakata imisozi nyine. Nta Nicyo mabura utayora akiri. gisiga. None se ni uko ni ukuganira cyangwa ni igitero? Eh, bana. Eh, leka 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 opo baza pema ati ngo ni ukute bimeze. Bema. Guturuka Kenya ibihugu twe twaje tubagara turakwinjira hano ku gisi ahubwo mutubwire ibyo ari byo dore ngaba abapape ni abazi. Teka teka. Ngaba Teka isi ngiki teka. cyane. Yewe ngo kubagara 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 ni Kubagara ze nuza agatigito twe twaje tubagara man ni bya bindi ngo tabati numvishe ba bahungu twe tukuzaniye kubagara. Eh, bana ni ugutabanyuka n'iki n'iki dore dore bana ni uguhungiza ntabwo biba byoroshye bana life ni wajagari. None se muri itsinda cyangwa buri wese ni umuhanzi ku giti cye? Eh, bana. Twe turi nk'abapampe twe twarihuje ibintu byinshi twagiye tubyandikana kuva mu buryo bw'ikirungo urebye ni nk'aho ari itsinda gusa ntabwo turi kuri rwose ariko boro nyinshi bazagenda bazibona nyinshi turi kumwe n'aba bakanga dore ngibi bisiga. Ibyo nkubwira ngo Gisiga gisiga. Wallahi nibyo nkubwira ngo ntiryarihumye mu maso, ahubwo ni ukwipfuna ibana. Ubu ngubu ngewe ngenda bashyira hasi nk'itoroshi. Ngaho none se umusaza wagiye kwita Gisiga ni hehe? Wallahi Gisiga ubundi ngeweho umuntu akundaga inkoko birenze. Ngiye mu gukunda inkoko, ngiye none ubu nayo mfite itapito, ngiye ndasa igisiga, ngiye niko gucyorora home, ngiye yanyita Gisiga. Wallahi niho Gisiga ryahavuye wallahi. Rwose. Waryiswe n'ababyeyi? Naryiswe n'ababyeyi wallahi. Njyewe mu biganiro byanyu ndi kugenda numva, na mbere y'uko dukorana ikiganiro imbere ya mikoro, nabonaga mikoro na kamera, nabonaga muhuza mu biganiro bino bigiye bigenza. Vanye turiya ma. Ntabwo biba byoroshye bana, biba bisaba kuba wisanyura n'iki n'iki. Rubanda ukaba wisanyura nyine, wisanga abana muri renge za Kibondo Trap, ni uguhungiza n'iki n'iki, ntabwo biba byoroshye. Nicyo gituma mari mutayona ndakora cyane kurusha umutima, amenyo y'inkoko ni nawo munwa, ndatabanyuka nza nkakimuhanani wamenye uwibamba ku rutara, ndatunga nk'uruhara ku kiborata fora ndende nareke tubone guciniga indende inuzana ubwenge ubukana mburusha ubugi bw'urwembe. Indi nzira ndende aho fondasiyo yihanganye n'igisenge ngo piyori trend, amaso adakumbya ndareba nk'imyenda mama uragiye. Gashashi. Gashashi. Gashashi biva ko? Gashashi bana, ikihe bana, igihe nari umuntu bana kuva na zamande bana, ndi ikibondo birenze bana, igihe nakundaga guhungiza nsusurutsa abantu bana ku bintu wajagari bigiye bitandukanye n'iki n'iki bana. Abantu bagenda banyita Gashashi bana. Igishashi ubundi ni ikintu bana gitama agashashi abantu ahantu h'agakongo n'iki n'iki bana, niho ryatangiriye. Abantu bana abapansi bagenda bahungiza n'iki n'iki, rirangira rimfashe gutyo, nanjye ndavuga ati ngomba kuritabanyukana. Kuri ubu ngubu inzozi zifite neza? Inzozi ntabwo byoroshye. Abanyarwanda ebana, bya bintu byo kuza ngo babashushanya ngo abaturaperi iki, ngewe inzozi ebana ni nka za zindi ebana, ni ya South Africa nyine bavuga, ni ya South Africa bavuga. Nanjye ndi kukubwira ati ni ya mazi y'iteke, nanjye ubundi nkabatabanyuka n'ikirenge, nta mwiza wabuze inenge. Rwose ibintu by'abacu ndagira ngo nsabe Nowa erekana ibyangwe bano bahungu bambaye mu kanya, ngiye kubibazaho. Yego, ngo umwe wakwambitse, ndagira ngo umbwire ikabutura yawe, izo nkweto zawe. Iboro bayita G1. Nubona undi musaza yambaye iboro irimo raso zidasa, uzaza umbwira ibyo ari byo. Iboro ni G1 guturuka ku midugudu, nuko nakubwiye ko muri trap naje gushushanya Abanyarwanda. Ufite ifungo nahashore tubereke ibintu. Wowe? Njyewe ubundi nk'igishashi simbizi nakubwira, simbizi mbizi nakubwira, kuko ebana ushatse kumenya byinshi wabagarukira KNB ebana, ahantu hose wabaze ebana kwa tageti ahita agushushanyiriza ati ni ba bahungu, ni bya bisiga ni ubuhungizi. Twikomereza, muzanye iki muri trap y'iki gihe? Ibibondo bizanye iki muri trap? Basi nakubwira ngo trap ntabwo ari ihame, trap ni ihame, Abanyarwanda bose barayikora. Tubitegeho iki? Ebana mutwitegeho ebana bya bintu by'Abanyarwanda baza bababeshya, twe turi tayari ebana, ishapure iri mu ijosi ebana, nta bintu by'iserere Gisiga. Mufite indirimbo zawe? Duhagaze boro enye, boro iri hanze bayita Imbere ni Heza. Skiri. Episode 1. Nushaka ndaguha freestyle, ibindi urabimbaza. Ndakubwira ati mpagaze neza nshakisha imari, bigira ibanga kuri uyu munsi, mbona udasanzwe, karibu sana, injirana icyana nkucira icyaka, uturitse umwaka nacyo wikanga, ngicara utuze nk'akanageze mu gihugu, dutarasa twirira n'izo ncugu, nsaneho byinshi, ndaguha trap ngugira indembo, usigara urembye, ngutira ipoto, usuka ibipangu, uceceka imari, njye n'abageni dufunzemo neza we, dufunzemo neza we. Kubi kubi. Ya video, mufite video zingahe? Ebana ubu ngubu, kuri ubu ngubu vadire ebana akavidiyo kamaze kugera ahagaragara ni akavidiyo kamwe ebana, ariko turimo turategura kandi ebana mu cyumweru gitaha turabahereza andi maburakindi bita Rwaserera. Dusezera. Ebana dusezera none, bana ndaza kubwira ati yateje rwaserera mu karere n'indi migabane, ibikorwa byinshi binyuranye birangira byose bihagaze. Aho twabwiraga umutobe, ubu bwo nikandagira ukarabe, niba ture dusangira ingabire, buri wese abikora ku giti cye. Abazindukaga dutigita sho wihindukiye gufena, ibintu bikomeza gukara, n'uwo bahigaga aranyaruka, intambwe natera n'abanyuka, agapfukamunwa sinagarwa. Ubuzima ntabwo gikosi bamwe turahaza ikigoni, icyo gihe nagira ikosi, stress nyinshi mu gikoni, nyagasani isunga mitonga, kubona ikigori ni choice, guhera gutambura icosi hehe na stories zisoza, ndacyari gusoza urubanza, ubwo nigatabwa mu kaga, ndaviringita ku kigwanja, ugize ucibwa amashanja kubi. Kitarira nk'ikibondo ye, bavuga kiri mu mugongo, umunsi bibera igikondo, ngo nagahezo pagatondo ngabari bakwama ibikari, koroni dutesha amashuri abana, dusanga ababyeyi abari twahaga amakipe, kugeza ubu intero ni peace, kwaheri gusura imiryango, intambwe imwe nicyo kirango cye. Ndimo ndarira nk'ikibondo ye, kibereye mu mugongo, abapfa yabereye street, nakwamiye mu bipondo, ibyaro guhungiza iminsi bihindutse guma mu rugo. Nyagasani ungenera byose, mfasha unyuze mu ihurizo. Yateje rwaserera, Yateje rwaserera, yateje rwaserera, yatumye abana bose bazerera, yateje rwaserera, yateje rwaserera. Ntabwo mwabinze rero ba frame ba gishashi, aba bana ngo baje abana ba King. Ese Ken bibi? Kenye binikanye nyonga guturuka GS, guturuka Siri. GS, batureke bature kwa Rocky hera, kwa Rocky ni Dubai, yaba South Africa, yaba iki, ni Kenye biri, baze tuzungemo n'abo bana ko bice cyaka, ntabwo twibara gusa. Ni fenaye, ni fenaye. Ubu twaje kuri fye, nta mikino dufite bana, ni ukubagara bana ku nganze bana ziganje ku muco gakondo. Abasaza murakoze cyane. Bana urakoze cyane, musirikare. Boy Holland Gang.